gusoza ariko uwo mukiza yaratuye muri bo yagenderaga muri bo urumva rero ari nuwo mwuka wabayobora mu byo byose bandikaga ari nawo wayoboye abanditse bibiliya bose urumva rero rero uwo mwuka ni nawo wari umukiza ariko tabwo yaratuye muri bose rero igiye kigeze cyarageze uwo mukiza aza gucungura ari we mutwe warutuye hehe muri bo ari nabo bagize uwo mutwe kubera igihe twavuze tabwo mu mutwe ngo ni igitwe kimeze gutya ahubwo ni Yesu Kristo nk'umubiri ni ukuvuga ngo Yesu Kristo aje kuza tahandi yavuye yavuye muri barya bari munsi y'ububata ariko bafite ubumana muri bo kuko Petero yaranditse ngo dufite ubumana dufite divinity cyangwa turi pateka of God is divine nature usomye muri Petero ngo dufite kamere mere y'Imana birasubira kandi birandikwa mu Baheburayo igice igice cyakabiri ku murongo w'11 aho bibiliya itubwira neza ngo uweza n'abezwa bose bava hehe kurumwe kandi byo jo mundi kwara bisobanuye ngiye wari urimo uratubaza ibibazo turavuga ngo bavuye bose kurumwe kubera ko bose kubera ko bose tacaha kubera bose ko atari abanyabyaha uretse ko bariya bisko kuba abanyabyaha kubera ko bagizwe kuba abanyabyaha kubera ko Imana yari ishaka kugaragaza ishusho yayo kuba umucunguzi ariko mbere bataragirwa kuba abanyabyaha tabwo bari abanyabyaha ariko ntabwo tureba ikiri hagati tureba itangiriro ryabo ari naryo tuvuga ngo uweza n'abezwa bose bava hehe hamwe muri source imwe rero ni ukuvuga ngo bariya bose bari batuye he Yesu Kristo none agiye kuza kumucunguza cyangwa kumutwa uje gucungura ingingo ni ukuvuga ngo yaravuye still cyangwa yaravuye muri barya bari bavuye munsi bariya bari munsi y'ububata ariko bafite ishusho yiwe ni nacyo gituma Yesu Kristo yazaga akavuga ngo ngo abanje baranze ni gute bamunsi nuko atuye muri bo nabo bagatura hehe muri we nicyo gituma bari bamuzi ni ukuvuga Yesu Kristo igihe yaje kuza ko umucunguzi ntahandi yavuye yavuye hehe yavuye hehe muri barya yaraje gucungura urumva ni iryo juru niho yaravuye rero mu yandi magambo Yesu Kristo agiye kuza nkuko twavuze abizo kwa dusobanura ijuru Yesu Kristo wayishuwe Yesu Kristo amaze kuza yaje rero kumutwe cyangwa yaje kumucunguzi cyangwa yajwe kumukuru uje gucungura izo ngingo ariko stili za ngingo nizo zimugize ni ukuvuga ngo yaje muri pozisiyo yo kuba umutwe nka data izo ngingo nazo zitwa gute umwana ariko bose ni ikintu kimwe ni nacyo gituma Yohana yanditse Yohana wa mbere mu gice cya 4 ku murongo 17 ngo kwari niko turi tabwo bivuga ko tuzamera ukwari niko turi Yesu Kristo ni nacyo gituma yashobora kuvuga ngo ndi umuco namwe muri umuco tabwo yavugaga ngo je ndi umuco yongeye wa kandi cangwa igabanyeho namara za kubabwira mwabwira ngo mwebwe muri umuco mukeya cyane ariko ukondi niko muri ndi umuco namwe muri umuco ni ukuvuga ngo ziriya ngingo nizo zari zigize uriya muco nizo zari zigize iki uriya mutwe rero uriya mutwe niwe wabambwe ka data kuko uwabambwe ku musaraba ntabwo yari umwana uwabambwe ku musaraba yarinde yari data kuko biratubwira ngo Imana niyo mucunguzi nta wundi mucunguzi utuye hirya yanje cyangwa imbere yanje muri Esayi ibice 44 45 42 aho bikomeze bihavuga ni ukuvuga ngo Yesu Kristo cyangwa Imana data niyo yiswe Yesu Kristo kubera ko Yesu Kristo bisobanura umucunguzi urumva rero ni Imana yaje ku musaraba ari ntabwo ari umwana wari ku musaraba yari data wari ku musaraba kuko bibiliya iratubwira ngo umucunguzi ninde ni Imana Imana niyo yari ku musaraba Imana niyo yapfuye hariya ku musaraba urumva rero uriya rero niwe Paulo yabwirizaga Yesu Kristo wabambwe ari nabyo yaje abwira mu Bakorinto nta kindi nshaka kumenya muri mwebwe uretse gusa Yesu Kristo wabambwe amare nawe akavuga ngo naje nari hehe naje nabambanywe nawe
nukuvuga ngo nabambanwe nkawe ndurugingo muriwe nukuvuga ngo igihe Paul igihe Yesu Kristo yakubitwaga cyangwa igihe Yesu Kristo yatewe icumu ku musaraba Paulo nawe yatewe icumu kuko Paulo yari hehe yaye muri Yesu Kristo rero ntabwo uvuga ngo uriya ni Paulo wari muri Yesu Kristo ariko uravuga ngo uriya ni Yesu Kristo wari ku musaraba kuko ntabwo utandukanya izuru ryite Paulo nimara runo rugingo rwo rwite Yesu Kristo cyangwa umutwe ahubwo zari ingingo zigize ikintu kimwe arico kwari arico twita Yesu Kristo nukuvuga ngo Yesu Kristo ni wari ku musaraba izo ngingo zose zitwa gute Yesu Kristo ku musaraba rero uriya Yesu Kristo wari ku musaraba niwe wari ufite ububasha bwo kuba ziriya ngingo nyinshi nukuvuga uriya Yesu Kristo ni wahindutse Yesu Kristo wahishuwe urumva ni gute se yahindutse Yesu Kristo wahishuwe yahindutse Yesu Kristo wahishuwe kubera ko yari afite ubwo bubasha muri we dusomye neza muri Yohani ibice 12 ku murongo wa 22 abantu bari bavuye Greece cyangwa bari bavuye Greece baje kureba Yesu Kristo bashike babona aba intumwa ziwarabwira ngo dushaka kureba Yesu Kristo ngo mushaka kureba Yesu Kristo arababwira ngo abwira izo ntumwa ziwe tabwo yababwiye ngo nibaze mandebe yaravuze ngo nibagende basubire iwabo ngo kuko ngo akabuto ngo nikamara ngo kuja mu butaka ngo kazazana imbuto nyinshi arico Yesu Kristo yarasobanuraga Yesu yaravuze ngo nimara gupfa jewe nizuka none ntabwo nzazuka kanje jewe jenyine none nzazuka ndi mwinshi zazuka noneho zapfa ndi Yesu Kristo wabambwe ariko nzuke nka Yesu Kristo wahishuwe nukuvuga ngo nibiriya Esaya yavugaga he mu bice muri Esaya bice 53 ku murongo w'10 ngo azabona uruzaro ruzakomeza kubaho kwiwe nukuvuga Yesu Kristo ge yapfuye yasohoye uruzaro rwiwe icyangwa yisohoye ari mwinshi kugira ngo akomeze kubaho kwiwe urumva rero nukuvuga ngo Yesu Kristo yari afite imbaraga zo kuba umubiri umwe afite n'imbaraga zo kuba ingingo nyinshi uribuka neza igihe kimwe Paulo yaragiye i Madaska ashike ahurana n'urumuri mu nzira amare bashaka kumubaza aramubaza ngo si uwo ninde aramubwira ngo ndi Yesu niko bibiri bivuga ngo ndi Yesu mu byakozwe n'itumwa nguri Yesu aramubwira ngo kubera ikutoteza yaravuze ngo kubera ikutoteza kandi mu gihe cya Paulo yaje Yesu Kristo yaramaze gusubira mu ijuru nukuvuga ngo Yesu Kristo aje kuvuga yari kuvuga ngo se kubera ikutoteza abantu banje ariko aravuga ngo kubera ikutoteza njewe Yesu Kristo nukuvuga igihe Paulo yakandagira abantu nukuvuga igihe Paulo igihe yatotezaga abantu uriya ni Yesu Kristo watotezwaga Yesu Kristo yari kuvuga ngo bari abantu bankorera ariko ntabwo yavuze bari abantu bankorera ariko yaravuze ngo kubera ikutoteza mu yandi magambo bari abantu Paulo yatotezaga bari bize Yesu Kristo nukuvuga ngo bari Yesu Kristo bari abantu Paulo yatotezaga bari Yesu Kristo kubera ko nibo bakomeje kubaho kwiwe nigihe bakomeje kubaho kwiwe ni Yesu Kristo wari mu mubiri umwe cyangwa wabambwe wahindutse kuba Yesu Kristo wahishuwe aribyo none twatuvuga aribyo Peter yavuze cyangwa Petero yahanuye aravuga ngo Imana izohereza Yesu Kristo wigeze kubwirizwa gute ka Yesu Kristo wabambwe ariko none azasubira kandi abwirizwe uruva asubireka ibino bizatujana mu kintu cyo twita kuza kwa Yesu Kristo gutandukanye ariko none ntabwo tubivuga rero kiriya Paulo yaravuze ngo none Yesu Kristo azasubira kandi atumwe none asubire kandi yakirwe cyangwa yakirwe n'igicu kuriya nukuza kwa Yesu Kristo wagize gute Yesu Kristo noneho kwa kabiri ntabwo aje none aje gutwara itorero kuko benshi babivuga ngo barindiriye Yesu kuza kwa Yesu Kristo aje noneho gutwara itorero ariko Bibiliya niko ibivuga mu byahishuwe ntabwo mzanze
ni kwibivuga ariko ico gihe kirahari urumva ariko igihe tuvuga none kino ico Paul ico Peter yanditse ni igihe cya Yesu Yesu Kristo kugaruka ariko ico gihe cy'itorero ntabwo kirashika no kuvuga ngo ico ni igihe cya Yesu Kristo urumva cyakabiri ibyo none tutavuga kubera ko tuzavuga dufite message yo tuzavuga hejuru yo kuza kwa Yesu Kristo gutandukanye ariko rero igihe Petero yanditse ngo Yesu Kristo azasubira kandi yoherezwe uwo wigezwe kubwiriza wigeze kubwirizwa urumva no kuvuga ngo ni Yesu Kristo wari ugarutse mu yindi shusho none atari uriya Yesu Kristo twabonye mu mubiri umwe ahubwo ari Yesu Kristo uriki ari Yesu Kristo wahishuwe no kuvuga guhishurwa no kuvuga ngo nukuva mu mubiri umwe ahinduka mwishi kuko yari afite imbaraga zo kuba umubiri umwe yari afite n'imbaraga zo kuba umubiri mwishi no kuvuga ni nacyo gituma ziriya ngingo nizo zahindutse Yesu Kristo wahishuwe reka nkubwire ikintu kimwe igihe twatuvuga ko Yesu Kristo wahishuwe iko ari urya Yesu Kristo mu mubiri umwe wahindutse Yesu Kristo wahishuwe ntabwo ari ukuvuga ngo uriya yari Yesu Kristo wundi none uno n'undi Yesu Kristo ni ukuvuga ngo ariho ba Yesu Kristo benshi ntabwo ari byo dushaka kuvuga icyo twatuvuga uriya Yesu Kristo wahishuwe wari ubambwe niwe Yesu Kristo wahindutse kuba ingingo ni ukuvuga ubu nyine ushaka kureba Yesu Kristo umurebera muri barya bakomeza kubaho kwiwe ni ukuvuga ngo barya bakomeza kubaho kwiwe ni bo Yesu Kristo nta wundi Yesu Kristo utuye hanze yabo bariya bakomeje kubaho bariya bakomeza kubaho kwiwe reka nkubwire ikintu kimwe ikwereka ko Yesu Kristo yari afite ububasha bwo guhinduka akaba mwinshi reka nkubwire ikintu kimwe uribuka neza igihe igihe Yesu Kristo yajanye nayo ajana na Yohana na Yakobo na Petero bagenda ku musozi rero Yesu Kristo yarahindutse ariko kwavuze ubushize ahinduka kubiki ahinduka kuba Mose na Elia bava muri we bavuye muri we no kuvuga ngo kiriya nicyo kikwereka ukuntu Yesu Kristo yaragizwe n'ingingo nyinshi ni ukuvuga ngo abapfuye bose mu isezerano rya kera n'abataravuka ubu nyine n'abavutse n'abariho ubu nyine bari bagize uriya mubiri wa Yesu Kristo ni ukuvuga bari bariho abariho ubu nyine babayeho mu bihumbi bibiri urumva babayeho mbere y'ibihumbi bibiri igihe Yesu Kristo yari ariho bari bariho kuko nibo bari bagize uriya mubiri ni ukuvuga igihe bagendanaga nawe bikwereka ko igihe Yesu Kristo yabacunguye bari bari muri we ni ukuvuga nimba batari bari muri we ni ukuvuga ngo Yesu Kristo ashobora kandi kuza agapfa ku musaraba kugira nabo bapfire none ariko ikikwereka ko Yesu Kristo yaragizwe nabo bari bari muri we bagendanaga nawe nibo bari bamugize ariko igihe cyabo cyo kuvuka cyari kitaragera kugira ngo baje muri iyi gahunda ariko bahozeho nicyo gituma bari muri Yesu Kristo ni ukuvuga ngo uwo Yesu Kristo yacunguye n'uwahozeho ataranavuka ataraza ataranavuka ari nabyo twita igihe ataraza mu gihe ni ukuvuga utarahoze hanze y'ibihe ntabwo wigeze gucungurwa na Yesu Kristo kuko Yesu Kristo abo yacunguye n'abahozeho inyuma y'ibihe n'abahozeho isi itararemwa kuko abahoze w'isi itararemwa nibo bakiriye kuriya kwizera twavuze kandi kikwereka ko Yesu Kristo yacunguye umuntu n'uko umuntu yari afite kwizera kuko ntabwo ushobora kwizera Yesu Kristo udafite kwizera rero ni ukuvuga bariya bose bari bari muri we bari bari muri we nko kwizera bari bari muri we k'ingingo zigize uriya mubiri wagendaga izo ngingo nizo zari umubiri ari nazo ubu nyine zikomeza kubaho kwa Yesu Kristo kuko igihe Yesu Kristo yagiye ntabwo yagiye mu kirere kuko Imana ntabwo ituye mu kirere Imana ishobora kuba ahantu hamwe ireba mu kirere reka nkubwire igihe kimwe Filipo yaje rukira Yesu Kristo aramubwira ngo Filipo ngo Nataniyeli ngo nguyu ndamuzanye Yesu Kristo aramubwira ngo we ngo Filipo
ngo taragera hano ngo nabonye nari namurangije ari munsi y'igiti ntabwo Yesu Kristo yari munsi y'igiti ya Daniel ya Nathaniel ariko yarahagaze ahantu arebaho Nathaniel ari nukuvuga ngo Yesu Kristo agenda kujanto ntabwo yagiye mu kirere ntabwo yanyikiye ahandi ahubwo yasubiye aho yavuye yasubiye muri zangi ngo zikomeza kubaho kwiwe nukuvuga izo ngingo n'izubu nyine zitwa Yesu Kristo wahishuwe kubera ko bibiri ratubwira neza usomye neza muri usomye neza mu gitabo cy'aba Efeso ibice bitanu ku murongo wa 30 haravuga ngo inyama ngo amagufwa urumva n'amaraso ngo ibyo mufite ngo ni bya Kristo ntabwo bivuga ngo bimeze nk'ibya Kristo ngo ibyo ni ibyiwe ntabwo bivuga ngo uvuze ngo bisa nk'ibya Kristo ni ukuvuga ngo Kristo ari hariya natwe tukaba hano ni ukuvuga n'ibyo Yesu Kristo ni ukuvuga inyama ugendana ubu nyine amaraso ugendana n'amaraso ya Yesu Kristo ni ukuvuga ngo amagufwa ugendana ibyo ugendana byose bikugize ubu nyine ni Yesu Kristo ni Yesu Kristo noneho wahindutse ingingo atuye mu ngingo zose nizo zikomeza kubaho kwiwe nico gituma ubu nyine abantu ushobora kubona umuntu arimo arabwiriza akubwira ngo nibuze kuri Yesu Kristo nibuze kuri Yesu Kristo rero bariya baje kuri Yesu Kristo ushobora kumubaza uyu Yesu Kristo wa unyereka ari he ashobora kukubwira ngo ari hejuru mu kirere ariko Yesu Kristo yabwiye intumwa ziwe ngo kuko data yantumye ngo niko namwe mbatumye urumva ntabwo yavuze uko data yantumye kuriya yantumye koko niko naje mbatumye uzabakira zoba yakiriye ehe nuzaba yakiriye yeje wazoba yakiriye data wa none kurumva uri uzakirwa zoba yakiriwe kandi azoba yakiriwe kandi data nukuvuga ni data uzoba wakiriwe nukuvuga ubutumwa none bubwirizwa ari nabwo butumwa bwemerewe kubwiriza muri iki gihe nukubwiriza abantu identite yabo yo kubabwira ko Yesu Kristo adatuye hanze yabo ahubwo ari bo Yesu Kristo ukomeza kubaho kwa Yesu Kristo ari nabyo bibiri tubwira neza usomye neza muri Yohana ibice 10 ku murongo wa 34 bibiri ratubwira neza ni igihe abafarisayo bari bashaka gutera Yesu Kristo amabuye bamubwira ngo yigize nk'Imana arababwira ngo ntibyanditswe ko ngo mwebwe muri Imana niko yababwiye izo muntu ashobora kwibaza kubera ko abantu benshi uzi ububaza hano hanze ni gute bimeze abantu baravuga ngo twebwe turi utumana dutoye ngo ariko ari Imana ninde ariko bibiliya yatubwira ngo ta indi Mana izigera iba iruhande rwaje none ni gute abantu bigira utumana dutoye ni kandi basomana bibiliya ni ukuvuga bo kera bishe rya tegeko rivuga ngo nta yindi Mana muziremera uruhande rwaje ni ukuvuga bo kera ibo biremye ngo utumane uruhande rw'Imana iyo bavuga ngo ni Imana yabo urumva kera bishe itegeko rya mbere ukwireme ni ukuvuga yera ngo timu nakagire n'indi Mana muzatekereza n'umubwenge bwanyu ni mushushanye ureke gusa no kuvuga ngo ndi Mana no gushushanya mu mitekerezo yanyu ngo ari w'indi Mana ibo bavuye mu rwego rwo gushushanya kuri aba katolika bashushanya Yesu Kristo ibo bavuye mu rura rwego ibo bihita utumana dutoya ni ukuvuga ibo utumana dufatika ni ukuvuga ibo bishe itegeko riri muri Bibiliya urumva rero igihe Yesu Kristo yaravuze ngo se ntibyanditse uko muri Mana ntabwo yaravuze ngo mwebwe mu rutumana dutoya no yaravuze ko muri Imana koko yaravuze ngo se ngo tibyanditswe ko muri Imana kubera ko bari bashaka kumutera amabuye urumva kubera ko iwe yakoze ibitangaza kubera ko ari n'igihe kimwe yashoboraga kuvuga ngo kubabarira ibyaha bakamubaza ninde muntu ubabarira ibyaha uretse ko ari Imana yonyine bagashaka ngo iko ari Imana ifite ububasha rero yari afite ubwo bubasha rero ntabwo yabivugaga directement ko ndi Imana akoresheje mu migani rero iyo migani igatuma basobanukirwa mu buryo bupfuye
rero arababwira ngo se ntibizanditswe ko muri imana mu yandi magambo yaravuze ngukondi niko namwe muri njewe ndi imana nukuvuga bari ya bose kubera ko igihe abantu bashizwe munsi y'ububata bataye ubwenge bw'ubumana mu yandi magambo ubwenge bw'ubumana bwarahishwe muri bo burakingirizwa tibabasha gutahura abo bari bo ni nacho gituma Yesu Kristo ngo yaje kumuco ariko bari mu mwijima ntabwo bigeze kumumenya kubera ko bari baheshwe n'umwijima ntabwo bari kubasha gutahura identité yabo urumva rero ntabwo bari kubasha gutahura identité yabo ariko Yesu Kristo yaje kumuco ni nacho gituma ngo se ngo uko ndo umuco namwe nuko muri umuco naho muhumirijwe gutyo naho mwashizwe munsi y'ububata kugira ngo gahunda yacu ibashe gusozwa ariko uko ndi niko muri kuko ntabwo ndigera mva hanze yanyu ni muri mwebwe ntuye naho ndi hano hanze ariko ndi muri mwebwe ni nacho gituma Yesu Kristo yashobora kuvuga ngo data muri jewe nanje muri data urumva rero nguko ndi ariko namwe mumera muyandi magambo amaze kuvuga ngo se ngo tubizanditswe ko muri imana muyandi magambo ngo ibihingiza byose nibyo namwe bibagize uko ndi niko muri nico gituma tuvuga ngo igihe tubageza arico mwene data yigeze kuvuga aravuga ngo umuntu udashobora kuvuga aho imana yavuye uko imana isa aho imana iri ubunyine uko ushobora kuyijaho ukunti meze ntabwo urimo urabwiriza ubutumwa buhishutse ntabwo urimo uwo muntu ntabwo arimo arabwiriza ubutumwa bwa Bibiliya uwo muntu arimo arabwiriza ibitekerezo byiwe kubera ko ntagihe abe na kimwe tuzigera tubwiriza ikiri hanze ya Bibiliya kubera ko ijambo riza no gukomeza ko guhishurirwa rero igihe tubwiriza ntabwo tubwiriza ko umuntu iko Yesu Kristo atuye hanze yiwe kandi ntabwo tubwirizwa ko ntabwo tubwiriza umuntu ko Yesu Kristo atuye muri we iko ari Yesu Kristo muri we iwe ko atari Yesu no Yesu Kristo kubera ko afite ubwo bubasha bwo guhinduka izo ngingo ni ukuvuga izo ngingo nazo zitwa gute zitwa Yesu Kristo sinibuka igipande neza kibanda ngo nimba ari mu ma Efeso kane kivuga ngo niryo zina ngo sinzu nacibagiwe kivuga ngo yabahaye izina ryo kwitwa ari kintu ari verse zivuga ngo cyo ngo yabahaye ngo kwitwa izina ngo ryo data yamumenyesheje sinibuka neza ico gipande ndango ni mu ba Efeso Efeso gatatu umurongo wa 14 anavuga ngo nico gituma mfukamira data wa twese uwo imijyango yo mwijuru niyo mwisi yitirigwa urumva ngo kuko imijyango yo mwijuru niyo mwisi yitirirwa nukuvuga niyo yitirirwa izina rya data ari naryo zina twabonye igihe twarebaga izina abantu bashobora kubatirizwamo ari ryo zina rya data ry'umwana n'iry'umwuka wera igihe twavuga ko abo ntabwo ari abantu batatu ahubwo izo ni attribute cyangwa function cyangwa nkama office y'imana aho ikora nk'umwana aho ikora nka data aho ikora nk'umwuka ariko izo ntabwo ari imana zitatu nkuko abateoloji bavuga ngo ni personalite zitatu ngo imwe ngo ifite feelings zayo yindi ikagira ngo emotion zayo noneho uno umwana data mwuka wera noneho bakaba hamwe noneho bakuzuriza mu mwuka mu mana rero icyo nico giye je ntangara igihe kimwe ni gute imana yitwa umwuka urumva mwuka wera nawe akitwa umwuka ni ukuvuga ngo n'imana umwuka rero umwuka wera akaba iyindi imana ariko ngo abateoloji bakavuga ngo umwana ntabwo ari umwuka ni gute umwuka wera ari umwuka imana ikaba umwuka kandi umwuka wera ariyo mana ariko umwuka wera iwe taba umwana urumva ariko bakavuga ngo umwana ngo ni imana nayo ariko ntabwo ari umwuka wera kandi umwuka wera ari umwuka imana nayo ikaba umwuka kuko bibiliya iratubwira ngo imana ni umwuka rero ugasanga ni confusion nibyo abantu gusa bamize ariko badakanjije
Urumva nico gituma igihe wamva gusa izandiko udashaka ko mwuka wera agusobanurira ico gihe urapfa mu mwuka rero ico twari dushaka kurebaho neza ngo niryo zina abatuye ngo imiryango yo mu ijuru n'imiryango yo mu isi ngo niryo zina yitirwa izina rya data rero tuza kureba iryo zina rya data data ntabwo ari izina ahubwo data nawe afite izina afite iriye zina Yesu Kristo nukuvuga imiryango iyo mu ijuru niyo mu isi iyo miryango ni nibariya bose basinziriye muri Yesu Kristo nabariya bose batarasinzirira muri Yesu Kristo ariko bagihagaze nibo miryango yo mu isi ariko bariya basinziriye muri Yesu Kristo nibo miryango yo mu ijuru ari nazo ngingo zose zigize umubiri wa Yesu Kristo ni nacyo gituma twavuze Yesu Kristo yaje afite ingingo zose zimugize yaje aje gucungura abari bariho n'abatari bariho muri ico gihe bataraba manifested cyangwa bataragaragara baboneke gutya mu gihe ariko bari batuye hanze y'ibihe urumva rero nukuvuga bose ingingo zose zari zitwa gute zari zitwa Yesu Kristo ni nacyo gituma Yesu Kristo bigeze kumubaza ngo se uwo data ninde aravuga ngo ubonye data ni jewe data bamubaza izina ryawe urinde ndi Yesu Kristo kandi yari umwana bamubaza iso ariye ngo ndi data izina ryawe urinde ni Yesu Kristo agiye kuja mu ijoro aravuga ngo nzabohereza umwuka wera ngo ariko ngo umwuka wera ngo muramuzi ngo kubera iki ngo nguko ngo aturanye atuye muri mwe aturanye namwe ngo ariko ngo igihe isi itazoza imbona ngo ariko mwebwe muzambona kubera iki kubera ko zoba ndi muri mwebwe ni ukuvuga ni Yesu Kristo wafashe ishusho ya mwuka wera atuye muri ziriya ngingo ziwe arizo Yesu Kristo wahishuwe ugenda ubu nyine Yesu Kristo ntabwo mudashobora kumubonera hanze yiwe Yesu Kristo ntabwo atuye hanze yawe Yesu Kristo atuye muri wowe izo ngingo zawe nizo Yesu Kristo ayo maraso yawe niyo Yesu Kristo Yesu Kristo ntabwo atuye mu kirere Yesu Kristo ntabwo atuye ahantu hari Yesu Kristo ntabwo atuye muri koni imwe yo bavuga ngo atuye mu gicu kandi nimba atuye muri koni imwe bagomba kuhita ubwira bakatubwira ngo atuye muri iriya kona nimba atuye muri Aziya kandi nimba Yesu Kristo atuye nimba iriya ryo juru ni ukuvuga ngo akwiriye mu ijuru ni ukuvuga ngo bafunguye n'igicu ntabwo dushobora kureba iriya hejuru kuko ga arahakwiriye Imana ikwiriye hose ariko Imana ntabwo ukuntu bavuga ngo gukwira hose ntabwo bivuga kuko wowe wakoresha ubwenge bwawe kuko Yesu Kristo atuye muri ziriya ngingo ziwe Yesu Kristo niho agendera urumva agendera muri twebwe kandi kugendera muri twebwe igihe ubajije uwo muntu ngo agendera muri wowe kuko yavuga ngo data akorera muri jewe ariko wamubaza ngo so data ari he yavuga ngo ni jewe nicyo gituma bakubaje ngo Yesu Kristo atuye muri jewe ariko bakubaza ari he ni jewe Yesu Kristo kuko ntawundi ushobora kukwereka ntawundi Yesu Kristo utuye hanze yawe ni nacyo gituma Yesu Kristo yavuze ngo abantu benshi baramubajije usomye muri Luka 17 baramubaza ngo se ni ryari ubwami bw'Imana buzaza yaravuga ngo ubwami bw'Imana ngo ntabwo bumeze nk'ikintu kimanuka ngo buriya ngo ariko ubwo bwami buri hehe butuye muri mwebwe buri hagati muri mwe yarivugaga ni ukuvuga ngo niwe wivugaga kubera ko ntabwo nicyo gituma kwavuze ntabwo yigeze aba hanze yawe atuye muri wowe ni wowe kuko ari ni kuri ukugenda ayo maguru ugendesha na ya Yesu Kristo mu yandi magambo uri Yesu Kristo ni ukuvuga ngo ntabwo tubwiriza Yesu Kristo hanze y'umuntu uretse ko ataba mu bantu bose kuko atacunguye abantu bose nicyo gituma muri Yohani 17:19 ngo data ntabwo nsenga isi yose ariko ndimo ndasengera barya wampaye abo yamuhaye ni ziriya ngingo ziwe zikomeza kubaho kwiwe ni ziriya ngingo ziwe zari ziyemeye kuja munsi y'ububata mu gihe gitoya kubera ko kubera gahunda y'Imana yari ishaka kugaragaza ariko Imana imaze gusohoza umurimo wo kubacungura ntabwo yagiye hanze yabo niyo yahindutsebo mu yandi magambo niyo bo igihe bagenda nibo mani yayigenda ni nacyo gituma biro Yesu yavuze ngo se ngo ndibizanditswe ko muri Imana ntabwo zanditswe kuri Imana nawe ushobora kubona abantu bagenda gutya ariko ari Imana ihari ari Imana igenda ari Imana ivuga kandi iyo Mana yitwa umuntu
ariko ntabwo ari umuntu wese umuntu ntabwo ari uyu muntu turebe ugenda igihe mvuze umuntu cyangwa reka ufata umufano wawe uvuze wa muntu we ntabwo mpamvuga wowe ko ndavuga umuntu utuye mu muntu ko ndavuga umuntu utuye mu muntu kubera ko hariho umuntu waremwe hariho n'umuntu wakozwe igihe mvuze wa muntu we ndimo ndavuga imana umuntu bisobanura mani mu cyongereza cyangwa bisobanura lome mu gifaransa ko ndimo ndavuga wa muntu wo muri Genesis cyangwa mu itangiriro rya mbere wa muntu uwo muntu ni wowe muntu muri wowe umuntu ntabwo ushobora kumubona umuntu ntabwo ari uri ugenda ntabwo ari wowe muntu umuntu n'uryo utuye mu muntu uretse ko abantu bose badafite uwo muntu muri bo ari yo mana yuzuye muri bo arero ari n'abantu bakozwe abo bantu bakozwe nta muntu cyangwa nta mana uriya muntu waremwe mu shusho y'Imana no gusa kwayo muri mwitangiriro rimwe ku murongo 17 ntabwo gatuye muri bo ni ukuvuga ibo ni abantu bakozwe ntabwo ari Imana rero bari abafite ishusho y'Imana ituye muri bo nibo mana kubera ko ntabwo Imana yarema Imana iruhande rwayo nayo yitwa Imana kandi yaravuze ngo ntayindi Imana izigera iba iruhande rwacu kandi kwabonye Yesu Kristo ko yari Imana Yesu kuvuga ngo ngwese ngo ntabwo bazanditswe ko muri Imana mu yandi magambo ntabwo yarashize iyindi Imana iruhande rwayo kubera ko ntabwo bivuga ko Yesu ko atarazi ntabwo bivuga ko Yesu ko atarazi kiriya yari ategeko ryari ryarahawe na Mose bivuga ngo mutiye akabiye iyindi Imana kubera ko yaravuze ngo bizari byandikiwe Mose ni Jehova byabivugaga ni gute yo kwica itegeko kandi yarazi ibyavuga ibyo Mose yavugaga mu yandi magambo yabivugiraga mu migari cyangwa yabivugira mu mvugo y'umwuka bari abakayumvisha umubiri rero bigatuma bapfa mu yandi magambo yaravuze ngo ni mwebwe mu mwiza ni ukuvuga ngo ni muri Imana ni mwembwe mwashizwe munsi y'ububata mutuye muri mwembwe ariko ubu nyine naje kubacungura none narabacunguye ni mwembwe Yesu Kristo urumva ni mwebwe Yesu Kristo wahishuwe mu yandi magambo Yesu Kristo wahishuwe ni ziriya ngingo cyangwa ni Yesu Kristo wari ugizwe n'ingingo ari zo zitwa uriya mubiri wahindutse kuba ziriya ngingo urumva rero ari na rero Peter aravuga ngo Yesu Kristo watumwe azasubira kandi atumwe ni ukuvuga ngo Yesu Kristo none niwo tubwiriza ni Yesu Kristo wagaragaye mu ngingo ziwe ni Yesu Kristo waje reka nkubwire hari itandukaniro hagati Yesu yo kugaragara no mu mubiri ya Yesu Kristo kugaragara mu mubiri no kuza mu mubiri igihe yagaragariye mu mubiri ni Imana yari ije gucungura none Yesu Kristo waje mu mubiri ni Yesu Kristo wahishuwe Bibiliya iratubwira neza ngo utavuga nk'uko Yesu Kristo was manifested in the flesh usomye muri Yohana ndango no wakabiri nguko Yesu Kristo ko atagaragaye mu mubiri nka uko bivuga ngo umuntu numu antikristo nukuvuga ngo abantu batemera ko Yesu Kristo munyini ko agenda ko Yesu avuga uko Yesu akora abo bantu tabwo babwiriza ijambo riyoborwa na mwuka wera nukuvuga Yesu Kristo tabwo arigera ava mwisi tabwo Yesu Kristo yagiye ahandi Yesu Kristo yahinduye gusa ishusho yavuye mu kuba Yesu Kristo wabambwe ahinduka Yesu Kristo wahishuwe Yesu Kristo ntabwo atuye iriya muri cosmos ntabwo atuye iriya mu kirere ntabwo yigeze ahatura Yesu Kristo ntabwo yigeze atura mu kirere ntabwo yigeze atura hanze y'igitaka hasi y'igitaka ashobora kubona ibiri mu kirere ashobora kubona ibiri munsi y'igitaka ashobora kubona ibiri ahantu hose ni nacyo gituma Dawidi yashoboraga kuvuga ngo se niye nahungira Imana ngo naho naja munsi y'amazi ngo irambona ni ukuvuga ngo Imana ishobora kubona ahantu ariko idahari ishobora kubona ahantu ishobora no kuvugira mu kirere ari nabwo ishobora no kuvuga ijwi ikarivuga iririya umuntu akiruka urumva kandi Imana ishobora kuvugira muri wowe ariko ukagira ngo ivuge hanze ariko ituye muri wowe urumva rero rero bivuga ko Yesu Kristo wahishuwe ni Yesu Kristo ubunyine ugenda niwe tubwiriza wa umuntu twumva wese Yesu Kristo tubwiriza ntabwo aba hanze yawe ni wowe Yesu Kristo Yesu Kristo ntabwo atuye hanze uyu muntu uretse ko adatuye mu bantu bose kuko Imana ntabwo ikunda
abantu bose uretse kwituye muri barigikunda sinzi nimba no bangushumije. Okay, urakoze. Bitewe n'ibintu urimo kuvuga, nibaza yuko mwigisha ubutumwa bumwe mwese. Ni ukuvuga ngo nshobora kuba mfite ikibazo ariko kandi nkakibaza yiga kakinsubiza. Nashaka kubaza kubera ko hari ahantu wavuze ngo nshaka kubaza yiga hari ahantu wavuze ngo mu itangiriro nk'uko Bibiliya yanditse mu itangiriro igice cya mbere kuri 27 aravuga ngo mbere yuko itangiriro igice cya mbere aravuga ngo reka turemo umuntu bari abantu bwari ubwinshi Imana yavuga reka tureme navugiraga mu bwinshi tureme umuntu ase natwe noneho hari ijambo yigeze gukoresha uravuga ngo igihe Imana yarema umuntu yakoze igitaka ariko ihita icinjiramo noneho ihita yiyita umuntu kandi twebwe tuzi yuko Imana yaremye umuntu uwo muntu rero atandukanye n'Imana urumva kubera ko Bibiliya iyo usomye Bibiliya irakubwira ukuntu Imana yaziza muri Edeni ije kuvizitinga aba Adamu na Eva ikabasanga nyine ikabaganiriza urumva ni ukuvuga ngo bari abantu nawe yari Imana baraganira nawe barakomunikana nawe urumva noneho uravuga ngo Imana yavuze ngo reka tureme umuntu niyo yahise yinjira muri kiriya gitaka yiyita umuntu rero nashaka abantu yiga dusobanura ni gute Imana yise umuntu kandi tuzi yuko ari Imana twabiciyeho ubushize abateologians abantu biga teoloji n'amashuri ya teoloji kwanye inyuguti zabishe niho baje kuvuga baravuga ngo iriya mana yavuze ngo reka tureme ngo yari Imana data n'umwana n'umwuka wera ngo niho bavuze ati reka tureme umuntu ariko ntabwo ari ibyo kuko nta mana zitatu zibaho ngo zagiye hamwe ngo ziravuga ngo reka tureme umuntu ntabwo ari ibyo ahubwo nk'uko mendata yakarabivuga Imana ni imwe ariko iyo mana ni imwe ifite ingingo nyinshi kandi iyo mana nyine ifite ingingo nyinshi niyo yaje kubigaragaza muri gahunda yayo izo ngingo nyinshi zose nizo zigize iyo mana ni imwe kandi izo ngingo zose zitwa ingingo niyo mana ntabwo bivuze ngo ni imana ifite ingingo nkaho imana iri hano ingingo ziri hano twavuze ngo umubiri ni ubumwe bw'ingingo zose ubu ingingo zose ziri hamwe zitwa umubiri ntabwo umubiri ufite ingingo ahubwo umubiri ni ingingo zose ziri hamwe